Mwongeye kwirirwa abakunzi ba radiyo televiziyo Nuru ya Mashariki, tubazaniye amakuru yo kuri uyu mugoroba wa tariki 14 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025. Muri studio muri kumwe na Sentama kuri mikoro, sindi jyenyine ariko mfite umutumirwa wacu nk'uko bisanzwe, Mushakamba. Wiriwe neza? Umugoroba mwiza bwana Sentama. Umugoroba mwiza Mushakamba, wiriwe? Mwiriwe neza, ni amahoro. Mumeze neza? Tumeze neza, turimo dushaka amakuru y'uyu murozi watwaye guverineri w'Abanyekongo mu bice bigenzurwa na M23. Uriya kurogwa n'umwana wawe birakanyagwa. Uti? Kurogwa n'umwana wawe birakanyagwa. Ni ikibazo, urumva aba yaje kumureba akavuga ati uyu ni umwana wanjye. Akamuha karibu ntagire aho amuhisha, akisanzura mu rugo. Akavuga ati uyu ni umwana wanjye, ariko bikarangira ari ubaye amukura. Ariko Masunzu ngo nta munyamurenge yifuza ko asigara ari muzima, ushyigikiye cyangwa ushyigikiye uba muri Twirwaneho, ushyigikiye Twirwaneho n'utanga umusanzu muri Twirwaneho. Yego. Ngo uwo ntabwo amushaka ari muzima, ngo ashaka ko hasigaraho abanyamurenge b'utugara gusa. Ni ikibazo. Amakuru menshi hari nuko ngo atarozwe wenyine, hari n'abandi. Imana izadufashe ntibazitaba Imana, bazavugwe bakire, ariko nabo ngo barariye kuri buno burozi. Yego, barabivuga kandi ababivuga nabo mu miryango yabo. Hari n'andi mazina bavugamo ngo abo babuhaye ngo barabugendana. Ni ibintu bisaba ku bushakashatsi bwimbitse, ariko biravuga nyine gutyo. Ora byose biterwa na doze yahawe. Yego, ariko n'umubiri w'umuntu burya nawo. Nanone n'umubiri w'umuntu. N'umubiri w'umuntu. N'umunsi w'umuntu nawo buriya birajyana. Byose birajyana, biriya ni ibintu bigenwa biterwa n'impamvu zitandukanye. Abantu bashobora kuburira hamwe, ugasanga umwe araburwaye akarwazwa agakira. Yego. Undi ugasanga buramuhitanye, kuko umubiri burya ntabwo ugira ubudahangarwa kimwe. Gusa ngo akana k'agakobwa n'ubundi ntiyari umwana w'imico myiza. Biraboneka rega, urumva bariya iyo bavuye hariya mu giturage bakaza mu mijyi nka Bukavu. Bukavu ni umujyi Mushakamba, ni umujyi ufite ukuntu umeze, njye nawubayemo ndawuzi. Yego. Ni bake babayo ugasanga bagumanye imico bari basanganywe, batojwe n'ababyeyi. Mbere yuko tubyinjiraho neza, yego, ndabivuga wenda nk'ubuhamya cyangwa nk'ubutumwa, nibyo byiza. Yego. Kominote y'abanyamurenge aho bari ku isi, yego, bamenye ko binjiriwe. Mushakamba, hari umuntu kera nigeze kubona yise umwana we ngo niba ruwanzwe n'uwe. Yego. Dufite icyo bivuze, bya bindi byo hambere ababyeyi bajyaga bitirira abana ibibazo biriho. Na biriya rero ubona bimeze nk'iryo zina. 100%. Ko burya umwanzi ukurimo aragoye kurenza umwanzi uri hanze yawe. Cyane pe. Kuko uri hanze yawe wamenya uko umwirinda, ariko uko urimo umwirinda biragoye gushaka. Yego. Umuntu niba ari mubyara wawe, niba ari mwishywa wawe, niba yubereye se wabo cyangwa se ari nyogosenge, biroroshye ko yaguhitana kurenza ko wahitanwa n'umuhanzi w'umuryango wawe. Biragoye kumuheza. Mu makuru rero tumaze turimo tugenda dukusanya, yego, nahoze ndeba uyu mukobwa. Yego. Ubundi nahoze mbona hari abavuga ngo yitwa Mariamu Kinshasa. Ni Maria Marie Ene Mugabe. Ni Mugabe? Mugabe ngira ngo. Kuko hari yego ni Mugabe, Marie Ene Keri Mugabe. Marie Ene Keri Mugabe. Uyu mwana w'umukobwa rero, yego, azwi henshi. Hari abamuzi Burundi uko yavuga ko ngo yigayo muri kaminuza, hari abamuzi mu Rwanda cyane cyane Kabeza Rubirizi kuko hafite nyirakuru byara mama we. Yego. Nyirakuru byara mama w'aba Kabeza Rubirizi. Yego. Ubundi bamuhamagara Mariya, ariko we ntabikunda, ashaka ko bamwita Mary. Aba yigize umunyamugi. Ashaka ko bamwita Mary. Yego. Mary urumva ko ari Mariya mu Cyongereza. Papa we bamwe bari kuvuga ngo ni kapitene, ariko ngiye amakuru menshi maze kubona ni uko ari koroneri, afite ipeti rya koroneri. Hari abantu baba baheruka umuntu atarazamurwa mu ntera, urabona Kongo ni igihugu kinini. Yego. Kongo ni igihugu kinini. Mushakamba buriya wabonye ko na nyiri igihugu akora bimwe bita gutanga appointment, gushyira umuntu mu mwanya, ashyiramo umusirikare wari umaze imyaka ingahe yarapfuye? 9. Uyu mwana w'umukobwa urumva ese ni koroneri, aba hafi ya Masunzu ndetse bafitanye n'amasano. Yego. Noneho uyu mwana w'umukobwa yaba i Kigali, yaba i Bujumbura, yaba ni Bukavu, mu buhamya turi buze kumva, uyu mwana w'umukobwa azwi mu mwuga w'uburaya, cyangwa se tuvuge ngo mu busambanyi. Yego. Azwi mu busambanyi. Urumva ko umuntu nk'uyu indaya zikoreshwa n'amafaranga cyane, ziryamana n'abagabo zibonye zititaye. Urumva Mushakamba niba yaryamanaga n'umugabo akamuha amadolari 10 cyangwa 20 cyangwa 50 se wenda yabaye menshi, nabona umubwira ati nguriraho uriya muntu w'ibihumbi bingahe? Yego. 5 by'idolari. Kuri warumva ko abonye ikintu kidasanzwe. Yego. Ntabwo ari buzuyazi. Niba rero bisaba umuntu ufite umutima wihangana, ushyira mu gaciro. Naho nk'uriya umuntu wigurishije undi yababarira neza. Kandi igitangaje uramureba ukabona, urebye amafoto atandukanye ukabona ko ari umukobwa ukiri muto. Ni muto cyane. Ni muto, jye namurebye uyu mukobwa ntabwo hamya ko nta myaka 25 afite. Cyane rwose. Uyu mwana w'umukobwa rero mu itsinda ryabo rishinzwe kurimbura by'umwihariko Abanyamurenge baba twirwaneho, nk'uko bavuga bati ngende twirwaneho. Yego. Ni itsinda rigari turi buze guhuza n'impfu z'Abanyekongo bo muri diaspora hirya no hino mu Rwanda, muri Kongo n'ahandi, wumva impfu zitunguranye kandi bose ukumva ngo yari muzima bucya yapfuye. Ni impfu zose urasanga zihuriye ku kuba abantu bari gupfa bashyigikiye twirwaneho. Yego. Cyangwa batanga umusanzu muri twirwaneho. Yego. Cyangwa se nabo bari bashyi, cyangwa se bateganyaga no kuzajya muri twirwaneho kusa ikintu cya General Masunzu, cyangwa se bafitanye isano na twirwaneho. Yego. Uyu mwana w'umukobwa rero nawe ubwe Ngiye ku muntu wanyihereye ubuhamya bavuganaga, yanatunguwe no kubona iyi foto ye, arambwira ati wizeye neza ko yari we? Ndamubwira ibyo mubwiye bihura, amwe mu makuru mfite namubwiye bihura n'ayo afite. Yambwiye ati uyu mwana w'umukobwa njye twaraganiriye, ariko yari afite ideoloji mbi, kuko ati kuko nawe ari muri ba bandi bagenda bavuga ngo RDF niyo irwana muri Kongo. Ubwo yabaye akagara, byararangiye. Ati kandi akabivugira i Kigali ubona bimubabaje. Ubona bimubabaje kandi ari mu Rwanda. Ariko ngo uyu mwana w'umukobwa Goma yafashwe atari mu Rwanda, yari mu Burundi. Goma ifashwe yavuye mu Burundi, ntumbaze ngo yacaga he, simpazi. Yavuye mu Burundi agaruka mu Rwanda kwa nyirakuru. Ubwo yari muri misiyo ze. Muri za misiyo ze mu Rwanda, ubwo aho i Burundi yavuga ko avuye kwiga. Birumvikana ko ari rwo rwitwazo, ngiye i Burundi mu masomo, ariko yigiriye muri misiyo ze, birumvikana. Muri izo misiyo ze uyu mwana w'umukobwa niho yakoreraga, yagendanaga n'uburaya n'ubusambanyi, ajya gusura abasore mu tubarariyo ahantu hatandukanye ashobora gukorera akazi ke. Yego. Yego. Ngibyo rero iby'uyu mwana w'umukobwa, ariko nituza kumva bumwe mu buhamya, hari ijwi naguhaye natunganyije neza uri buze gukina. Yego. Uri buze gusanga uyu mukobwa atoroshye. Yego. Ijwi turirebe. Yego, rirebe twaryumva. Arya rifite iminota ingahe? Narikoherereje mu kanya, uraribona ryanditseho uvi. Yego. Uyu mwana w'umukobwa bikemeza ko umuryango wa se ni mu Basinga bo kwa Masunzu, ariko kwa nyina akaba abasinzira. Yego. Ariho kwa muzehe nyakwigendera Guverineri Juvenal. Yego. Ijwi niba waribonye ubwo uraza kuridukinira. Reka ndishyireho. Urupfu rw'uriya muyobozi Bukavu ngo ni isomo yahawe, kandi bayihawe ari benshi, n'abacampursa n'abariya bandi bose bakora hariya kugira ngo barimo bayihawe ngo n'umukobwa wa Ndutera wa Marembo na Peresi, umwana w'uyu mukobwa yatumwe n'Amasunzu. Yamaze ari Bukavu nkakora uburaya nyine muri aba bagabo bose, ariko abahereza amasomo. Ejo rero bamufatiye mu Rwanda yahunze, ariko nyine bamuketse ngo baramukubita cyane, bamukubise amubwisha ukuri, amukora ibyo avuga n'abandi ngo byinshi wishe barabavuga tutaramenye bose, ariko bibaza gusa n'abandi yishe tubarabavuga, ariko ngo yavuga ngo n'abandi bose bari hariya yashyizeho urutonde rw'abantu bose bari bazagenda bapfumiye bamwe bamwe, ukazahuza nijoro ngo babahamagare, nako ukazavuga ngo uko barabarangira ahantu barukisha amasomo, ngo baje gushaka ibibarukisha amasomo, ariko ngo ni igice nyine y'Amasunzu ukoresheje uwo mwana gusa akorera ingofero n'umusirikare muri leta. Bamugiye kumuvuga bavuze umukobwa w'abasenga ndetse n'umusirikare mwiza, akaba mwishwa asinzira buri munsi, ngo ni umwuzukuru wa Gasozi Sebwugugu Gatumba, wose mfite neza ko ari umukobwa wa Mutiri. Wamwumvise? Namwumvise ngo yahaye benshi. Ngo yahaye benshi. Ngo yakoraga uburaya Bukavu. Yego. Urumva muri abo benshi, urumva ko ikigaragara ni ikipe. Yego. Urumva ko uko byagenda kose yabanje guha abo yagendaga ashaka abo afite kuri lisite. Yego. Ariho agenda azenguruka, ariko tutabeshye ni agahinda kugira umwana w'umukobwa ungana gutya abe umurozi. Ubwo baba afite ababica mushakamba. Birumvikana, niba nk'uko makuru abivuga, niba ari uwo mu muryango kwa Masunzu, ibyo ari gukorera Abanyamurenge n'ibyo abakorera mukaba ubibona. Ngira ngo niba yarishe General Makanika akoresheje drone, akabona ntibihagije, ati reka nice muzehe mu rwego rwa politike, twirwaneho mukuru mu rwego rwa politike, mwicisha uburozi muzehe. Kandi nubwo ntazi icyishe umwana we, ntazi raporo, ariko muzehe ngo yahashize amezi 3 4 gutyo, mu mezi 3 4 umukobwa we nawe wapfuye muri Amerika. Urumva ko hari ikintu kibirimo, ntabwo ari impfu zisanzwe. Yego. Ubwo rero abasirikare bakuru muri M23, yaba abari muri M23 n'abo muri Twirwaneho, n'abo muri politiki, n'abanyapolitike, batangire bisuzume, barebe neza, bikurikirane kugira ngo hatazagira undi ibi bivuna muheto biza gukurikirana. Ko bakwirinda. Ikindi bamenye abakoranaga n'uyu mukobwa. Yego. Wumve ngo ukuntu aba bantu bakomeye. Yego. Ya makuru mfite nuko ari mwene wabo. Yego. Ngo bajyaga bagendana i Kigali. Yego. Ariko akanga kuvuga ko ari mwene wabo, ubwo akavuga ko ari umushuti usanzwe. Yego. Urumva umuntu ujya mu bantu akavuga ngo uyu ntacyo dupfana kandi gihari, nuko abamuzi bafite ikintu, bafite ibyo bari guhisha. Abamuzi abafite impamvu. Bwana Sentama rero, Karame, turabihuza nanone, nari navuze turabihuza n'impfu zihari. Wibuke ukuntu abantu baje bakagaba ibitero by'imbunda mu mujyi wa Goma, mu rugo rw'Abanyamurenge. Yego. Bagerageje kurwana nabo, babatera amavide, bagira gute, bababwira ati ibyo mwakora byose tuje kubica kandi turabica. Yego. Ntabwo ari urugo rumwe rw'Abanyamurenge muri Goma. Yego. Ntabwo bagiye muri urwo rugo badafite impamvu. Yego. Icyo ni ikintu rero ubona ko Abanyamurenge bakanguke birenze gukanguka uko tubivuga. Yego. Kuko n'uburyo babaho nabyo bakwiye kubihindura. Urabizi ko Abanyamurenge babana cyane, reka mvuge ngo nko muri groupe, handi ushobora gusanga mu rugo rurimo abantu 10. Ugasanga harimo abantu benshi cyane barenga n'10 mu rugo. Barenga n'10. Yego. Nk'uko wabivuze ngo Yesu umwana wanzwe n'uwe. Yego. Ababo barabanze turatugara, kuko tuzi ko tudashoboye intambara y'amasasu. Ubu twahagurukije intambara yo kuroga, intambara y'uburozi. Babanje kuroga kuri social media bavuga ubu ngubu ibyo ngibyo bamaze kubyongeraho kuroga noneho. Yego. Kandi ntihagire abantu birara bavuga ngo twe turi muri Amerika, turi i Burayi, turi aha n'aha. Mushakamba, urumva iyo bahagurutse kuriya, bahaguruka reka bivuge gutya, bareba abakadre. Yego. Abakada ba FCM 23 na Twirwaneho. Yego. Bakanahaguruka banareba abantu Bakunda Twirwaneho, bakunda AFC M23 bose. Ubwo rero bakabahiga. Aha rero abantu bamenye ngo ntawe utatumwa, kuko tubonye ko n'umwana w'umukobwa tutanavuga ngo yahangayikishijwe n'ubuzima, kuko ise ni koroneri. Ntabwo yabayeho nabi pe. Yego, ntabwo yabayeho nabi. Bisobanuye ngo so kubabuza kubana uko babanaga, ahubwo bashyiremo ubushishozi, bamenye ko binjiriwe n'umwanzi kandi avuye muri bo. Bimwe ngo by'akamasa kazamara inka akayivukamo. Masunzu yajaje, Masunzu yajaje, icyo ashaka ni ukumara bene wabo. Yego. Ese ubundi Masunzu babona bamuha amapeti bagera gute, bazamuhemba iki kiruta ko nawe atazapfa? Wongeraho n'abaho ko nta ngurane y'urupfu ibaho, ari kwica abandi. Noneho andi makuru bambwiye, buriya Masunzu na Generali Makanika nyakwigendera bava mu rusisiro rumwe, mu muhano umwe, barakuranye, ngo bashobora kuba baranajyanye mu gisirikare. Ariko buriya umuntu wica umuntu bakuranye no kubana mu gisirikare, wica umuntu babanye mu gisirikare. Yego. Mushakamba burya ntabwo ari byiza. Umuntu wica umuntu nk'uwo n'umubyeyi we yamwiyicira. Kuko ni umuntu muba mwarasangiye akabisi n'agahiye, mwarabanye neza. Yego. Mu bibi no mu byiza. Rero kujya kuvuga ngo umuntu nk'uwo uramugutse ubuzima, ndumva ari ibintu bitari byiza. Uyu n'umubyeyi we yamwiyicira, birumvikana. Yihangane anarwaye grippe. Oya, nta kibazo bibaho, ahubwo rwari ubukira. Murakoze. Twagira dutanga amakuru kuri uyu mwana w'umukobwa, twavuze amazina ye, twavuze aho yagiye agaragara mu buryo bumwe butandukanye. Amakuru ni uko ari mu maboko y'inzego z'umutekano z'ama23, aho yakuwemo ibyari bimurimo, avuga abo bakorana ikipe yose. Naho Kinshasa, ku amakuru bari kumva avuga ngo yishwe ni Kinshasa. Ubundi aya makuru kugira amenyekane ajye hanze cyane, urabizi ko inzego z'iperereza iyo zifashe umuntu zimugumana kugira akomeze atange amakuru. Yego. Yagiye hanze kubera Kinshasa ise. Yego. Muri ya audio numvisha bamuvugamo. Yego. Papa w'uyu mwana yabonye umwana we atari kugaragara. Yego. Ahita ajya hanze ashyira amafoto arangisha umwana, avuga ko ngo yishwe na M23. Yego. Kubw'ibyo rero abivuze, abantu bamubaza yishwe na M23 nka koroneri, umwana wawe yageze mu bice bikontorwa na M23 gute? Yego. Abandi bati yagiyeyo nka misiyo, yagiye muri misiyo. Yego. Amakuru abamenyekanye gutyo, n'imboni zacu nazo ziti umuntu yarafashwe ari gutanga amakuru. Yego. Ngayo nguko, reka twihanganishe Banyamurenge muri rusange kuko babuze intwari, ubwo nanone umwana wabo ari we nanone waba nyirabayazana wa byose, abana babo, kuko si uwo yakoresheje wenyine ahubwo n'uwamutumye, bose ni Abanyamurenge. Tubihanganishe aho bari hagiye hatandukanye, ariko basenge cyane kandi bafata ingamba zikwiye. Yego. Twasoza amakuru yacu kuko si inkuru ndende, kuko andi makuru turi buze kuyabagezaho mu mwanya muto. Yego, murakoze Mushakamba. Tubashimire bakunzi bacu mudahwema kudukurikira, ni iby'agaciro. Tubasaba abatarakanda subscribe bayikanda, kuko ikandwa rimwe gusa, iyo ukanze rimwe ntiwongera, iyo wongeye uwisohotsemo. Iyo wayikanze rero ikigufasha ni uko amakuru yizana ugahita uyumva utabanje kuyashakisha. Ubona icyo bita notification mu ndimi z'amahanga, hari ubutumwa ubona bukumenyesha ko amakuru ahageze. Mukande kandi like ikandwa na buri wese, kandi kuri buri nkuru like ishobora gukandwa inshuro imwe gusa. Mukande share yo ikandwa inshuro nyinshi kuri buri nkuru. Share ubwo uba ugira ngo usangize inkuru inshuti zawe uzoherereza iyo nkuru, kandi mutwandikire mubinyujije muri comments, mudushyikirize ibitekerezo, ibyifuzo n'inyunganizi byanyu, kuko birushaho kutwubaka. Umugoroba mwiza rero, nakagaruka.